Shalom shalom, wa gatanu w'ibitangaza, wa gatanu w'imbaraga, wa gatanu w'umugisha, wa gatanu kigiriwe amahirwe adasanzwe wo kubana namwe kuri YouTube live ndetse no kuri Facebook, aho tuzagenda tubagezaho ubu butumwa bwo kwakira igitangaza Vendredi Miracle cyangwa Friday Miracle cyangwa Vendredi Miracle. Uyu wa gatanu rero nta kindi kituzanye no kuva ku mbaraga z'Imana no gukingurirwa kw'imigisha. Teme cyangwa inyigisho y'umunsi iravuga ngo gukingurirwa imigisha. Birashoboka ko hari byinshi bikingiranwe cyangwa se byafunzwe ku buzima bwawe. Uyu munsi ni umunsi wo kubifungura mu izina rya Yesu. Dusenganye na benshi bagiye bafungurirwa imibyaro, bagiye bafungurirwa akazi, bagiye bafungurirwa imikorere, bagiye bafungurirwa imibereho, bagiye bafungurirwa mariage, abandi bagiye bakira indwara zitandukanye. So uyu munsi rero ntubure kubibyaza umusaruro mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo cyangwa Yesu Kristo. Biraterwa nuko ubyumva byakuvugikira neza. Nyemera rero twinjire muri Vendredi Miracle dusenga. Yesu mwiza, mbaraga zacu, buhungiro bwacu, gitari kisumbwa n'amahanga, kora ku bugingo n'ubuzima bwa buri wese yakira igitangaza kuko yari uwa gatanu w'ibitangaza, bugere muri uru rugo, bugere muri aka kazi, bugere ku mibereho y'umuntu, bihindure byose kuba bishya kubwo mugambo dufite mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Bibiliya ijambo ryera ibyahumetswe n'Imana. Uyu munsi turasoma mu gitabo cy'umukozi w'Imana. Bibiliya bundi akenshi tuvuga ngo iyi tugiye gusoma actually ni ya Dawidi. Bibiliya yahimbwe na Dawidi cyangwa yanditswe na Dawidi. Na iravuga ngo umutwe w'amagambo ni ngo Zaburi yahimbiwe umutware w'abaririmbyi ni ya Dawidi umugaragu w'Uwiteka. Wabwiye Uwiteka amagambo y'indirimbo ku munsi Uwiteka yamukirije amaboko y'abanzi be n'aya Sawuli. Ati, ndagukunda ni wewe mbaraga zanjye. Ndagukunda ni wewe mbaraga zanjye. Ni Zaburi ya 18 umurongo wa mbere. Turaza guhagarara ku murongo waho wa kane, abandi ni umurongo wa kabiri kugeza ku wa gatatu. Uwiteka ni igitare cyanjye, ni igihome cyanjye kinkingira, ni umukiza wanjye. Ni Imana yanjye n'urutare rwanjye rukomeye, niwe nzahungiraho, niwe ngabo inkingira, ni ihembe ry'agakiza kanjye, ni igihome cyanjye kirekire. Amagambo nshaka ko tuganira avuga ngo gukingirwa n'Imana. Hari umuririmbyi wavuze ngo iyo ataba amaraso ya Yesu siba nyiriho, Gehinomu yari kunyangiza, ubuzima bwanjye buba butakiriho, imibereho yanjye bitakiriho. Yewe reka mbyikureho mbishyire kuri wowe. Hatabayeho Imana ntacyo wakavuze, ntacyo wagakoze. Ariko ku bushobozi bw'isumba byose, ku mugambi w'Uwiteka, agakiza ke karatumanukira katuzaho. Iyo vuze ngo igihome, ni ahantu waba urinzwe mu buryo butandukanye kandi bukomeye. Muri biriya bihugu bya Aziya, aho twagiye hariya mu bihugu by'Abarabu tujya Yerusalemu muri Israeli, badutemberezaga mu magereza, mu bihome. Ni urutare bacukuraga bakarwubakamo inzu y'imfungwa. Ni urutare. Urwo rutare nirwo rwabaga inzu y'imfungwa. Uyu munsi ngira ngo babubakira neza, harabamo ibikoresho, hari habamo ibintu bitandukanye by'ubuzima bitewe
n'ubushobozi bwaho uri. Uko rero bagendaga bagereranya igihome cyabaga kigaragara nk'ahantu wajya ukaba ufite uburinzi ntakumirwa kandi uri safe, nta kibasha kugera uko cyishakiye. Niko abana b'Imana tumeze. Uwiteka ni igihome kidukingira, ni umukiza. Iyo umuntu yamajije gukingirwa ahita abona no gukira. Nanezerewe cyane kuko umutwe w'amagambo urabisobanura ngo iyi ni zaburi ya Dawidi aho yashimiraga Uwiteka ko yamukijije ababisha be, bongeramo ngo n'abanzi be, ngo ndetse harimo na Sawuli. Sawuli ni muntu ki? Sawuli ni umwe mu bana bavuka kwa Kishi. Uyu Sawuli ni umwe mu bantu babonye ubuyobozi bwo kuyobora igihugu cya Isiraheli ari we wa mbere ubaye nk'umwana. Uyu Sawuli ni umwe mu bantu bubahaga abahanuzi, ajya kureba uwitwa Samweli ari we bamenya, yagiye yitwaje ituro. Uyu Sawuli ni umwe mu bantu bahanzweho n'umwuka w'Imana. Mwumve, hari guturwamo n'umwuka w'Imana, hari no guhangwaho n'umwuka w'Imana. Hari igihe umuntu umwuka w'Imana ushobora kumugeraho akanya gatoya akaba yahanura, ukazana n'impano z'Imana, bishe dosiye ikaba irarangiye. Niho handi wumva ngo n'amabuye azavuga. Muribuka indogobe ikubita hasi uwari ugiye kuvuma Abisiraheli, arayikubita aramubwira ati ariko mporera iki databuja? Marayika w'Imana aramubwira ati iyo ndogobe igihe yahereye yikubita yigeze gusuzugura na rimwe? Ati hoya. Ati ahubwo yitagukiza ngo isubire inyuma mba nkwishe, kuko wagiye kuvuma ubwoko butavumika. Uri ubwoko butavumika mu izina rya Yesu. Bibiliya iravuga ngo yuri muri icyo gihome uhabwa no gukira. Nta muntu wageze muri Yesu upfa gupfa, upfa gutakaza ubugingo, upfa gutakaza imibereho, upfa gutakaza ubuzima. Iyo turi muri Kristo Yesu tuba twabaye ibyaremwe bishya. Bibiliya ivuga neza ngo ibya kera biba bishize tukaba ibyaremwe bishya. Mu kuremwa kwacu gusha tuba mu bishya. Iyo umaze kugera mu gihome ukabona no gukingirwa, uhita wumva nawe ubaye nk'urutare. Haleluya! Ubundi rutare ni Kristo Yesu. Iyo turi mu rutare, iyo turi muri we, ntawe ubasha kudushobora. Azane inyundo ya kinubi, azane rumenamabuye, azane urutambi, azane ibikora bite, ntabwo urutare rwitwa Yesu rujya rumenagurika. Uru rutare ndarwemerera, hari igihe intare zigeze kumwumvira, cyangwa se ibindi bitare ariko mvuga ni roche, ntabwo ari intare za lion. Bibiliya ivuga ngo mu gihe yari ari ku musaraba, ngo bimaze kurangira, ngo ibituro by'abera bisadagurikamo kabiri, ngo ndetse n'ibitare byari aho birasika. Urumva icyo kintu? Y'imbaraga z'Imana zururutse zimenagura imbaraga za Satani, hakabaho guhimbaza Imana. Uyu Sawuli rero nari ndiho mbabwira, niwe muntu waje kuba umupagani, atangira guhiga Dawidi, amujijije ibintu bitatu. Icya mbere yamujijije ishyari, icya kabiri ese byose ntibikubiye mu ishyari, yamuzizaga ko azamusimbura, icya gatatu yamurushaga amajwi y'igikundiro. Akenshi umunyeshyari yakicana, umunyeshyari yaroga, umunyeshyari yakora ibibi byose. Aho kugira ngo ubane n'umunyeshyari, uzabane n'umupagani ubizi neza, ariko kugirirwa ishyari na bene so, kugirirwa ishyari ndabisobanura rega ko ari ibitufasha se. Bibiliya iravuga ngo nuko umukozi w'Imana aragenda ajya kwa Yesaya,
haravuga ngo Uwiteka yantumye aha muzehe Yesaya, zana abahungu bawe bose kuko wari mugiye kuyobora. Undi ngafata amavuta ngayasuke kuri ba Shame n'abandi beza b'uburanga b'abasore bakwiye ubwami. Abikivuguto hari ibintu babona ko bitagukwiriye, bazabirwanya ntibizabageraho, kuko ibigukwiriye byawe ntawe ushobora kubirwanya ngo abigukuremo. Yagukereza ariko isaha izagera nawe azaba mu bakererwa. Haleluya! Bibiliya ivuga ngo ntibariye ntibanyoye kereka uwo mwana wari uri mu dutama abanje kuhagera. Ariko uranyumva, bagize uko bakerewe bakora iminsi mikuru yo gushaka gusuka amavuta ngo bimike. N'Imana nayo iravuga ati nanjye ndabakosora kuko mwakereje umwana wanjye kurya, ntabwo murya munywe atarahagera. Ngo bamuzanye muvuye mu dutama, ngo nuko ijwi ry'Uwiteka riza kumuhanuza ngo ngubu Uwiteka yishimiye, ngo haguruka ushyire amavuta mu mperezo, ngo uyamusukeho kuko ari we ugiye kuyobora iki gihugu. Ariko wavuze ngo amena, ko Uwiteka yemeye ko amavuta kusukwaho kugira ngo imirimo y'Imana ikwangire ikoreke. Akira amavuta yo gukora, akira amavuta yo gukundwa, akira amavuta y'iterambere, akira amavuta y'urubyaro, akira amavuta yo kwemerwa, akira mu izina rya Yesu. Nubwo babonaga ko bitagukwiriye, ariko n'ibyawe biragukwiriye. Haleluya! Uyu rero Sawuli ntiyanyuzwe. Goliyati yaramunaniwe, Dawidi aramwica. Uyu yahize Dawidi amuha ibimenyetso ko yagomba kumwica, amutwara icumu, amukata ikinyita cy'umwenda, yakoze ibintu bigaragaza ubumuntu n'ubupfura. Nshuti yanjye, Uwiteka aguha imbaraga zo kuba mu gihome cy'isumba byose, ubashe kubabarira abaguhagurukiye, cyokora azabakosore akugirire neza. Harapasala nene kete banefai. Yego, Zaburi ya 20 na lepuke siremenivo na 3 iravuga ngo angirira neza, azana ya meza. Umva, angirira neza, anzanira meza imbere y'abanzi banjye bangaye bose. Haleluya! Uwiteka kugirire neza imbere y'abanzi bawe. Uwiteka gutuze mu cyanya cy'ubwatsi bubisi, ng'ishyimbo ye n'inkoni ye bizahora kuri njyewe iminsi yose kugeza agarutse. Nshuti yanjye, uri mu gihome cy'isumba byose, nta kizakurwanya, nta kizagushobora. Humura, urakingiwe, uri mu bwiza bw'Imana. Nyemera kuri uyu wa gatanu w'igitangaza, uzamura ibiganza byawe uvuge ngo Mwami Yesu, ibi biganza mbihinduye amaraso yawe, bitwike imbaraga zose zandwanyaga, kandi uhereye uyu munsi ndi mu burinzi bwawe, mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Amen. Fata ibyo biganza bishyire ku mutwe wawe, vuga ngo wa mutwe wanjye we uri umuriro, ibyakurwanya, ibyaguhiga, fire bitsindwe bishye mu izina rya Yesu. Shira ku gihimba cyawe, vuga ngo gihimba cyanjye urinzwe n'Uwiteka, ibyakurwanya, indwara izo ari zose zishe mu izina rya Yesu. Shira ku maguru yawe, vuga ngo maguru yanjye uri umuriro, nta migambi, nta mbaraga byanshobora mu izina rya Yesu. Fire bitsindwe kubw'amaraso ya Yesu Kristo. Haracyari ibyiringiro, ngo nta igiti cyatemwa kizongera gishyubuke, kandi umugambi w'Imana ni mwiza ku buzima bwawe. Nawe wari urushye uremerewe, humura, haracyari ibyiringiro, haracyari ibyiringiro, haracyari ibyiringiro. Uwiteka ni igihome kigukingira amanywa n'ijoro, azahora kurinda none n'ibihe bidashira. Lekisa andotine menefai yeresise menivo. Imana iri kumwe muvugane nawe urwaje umwana, elepa adovenifo yabyimbye ku kaguru, ko edesire kuntabini fayi de sanse. Hari icyo Imana ikoze, mushyire ikiganza mu mbaraga z'amaraso ya Yesu Kristo. Uyu mwana wari urwaye akaguru, imyuka n'imbaraga mbi yose bari barohereje, iki gihato nikirekure, amaraso yose, imbaraga za Yesu, fire ugende mu izina rya Yesu. Amen. Imana iri kumbwira wowe nkurikiranye, ufite ikibazo cy'igisebe, igisebe kinini cyane kiri kwanga gukira, kiri ahantu hakomeye cyane, ariko Uwiteka arambwiye ngo fata amazi mu kirahure tuyasengere. Aya mazi nyahinduye amaraso ya Yesu Kristo, akiyakoresha ahangaha yababaraga kuri iki gisebe, cyume gikire mu izina rya Yesu. Amen. Topito tala sende koti deve konsalamini joremene fai. Hari intonganya hagati y'iyi famiye, umugore ararukwe n'umugabo ararukwe. Imana irambwiye ngo ni imbaraga y'umwanzi yateye urugo rwawe. Wa mugabo we, urafata aya mazi uyasengere, uzenguruka ibyumba byose wirukana imyuka mibi n'imbaraga mbi ya divorce n'umwuka mubi wo kuburyane, wo kuryana, umwiryane mu rugo rwawe. Biratsindwa. Hanyuma nyuma y'iminsi 7
rwose Imana yabikoze igitangaza, muraba mufite ubumwe budasanzwe, kandi nyuma y'ibi hari ibyishimo bidasanzwe, amateka yanyu yabaye mashya. Aya mazi nyahinduye amaraso Yesu Kristo, uko yakoresha yirukana imyuka mibi n'imbaraga mbi byateye uru rugo, bitsindwe bishye. Musohoke muri iki cyumba mwa myuka mimwe, mwambaraga mwiza amarozi, ndabirukanye. Mwaze mu mayoberane, tubasohoye muri uru rugo. Musohoke mu izina rya Yesu. Fire! Sohoka. Rekura ubugingo n'ubuzima bwabo, rekura urukundo rwabo, rekura ibyishimo byabo, mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Kwani ni jambo lipilo weye asiloliweza. Twumvikane mutuze. Hanyuma ufata urukingo rwa kanseri, maze urebe na kanseri y'umutwe, y'amara, amaguru, y'imitsi cyangwa mu maraso. No, kandi mbibutse ko aya maraso Yesu Kristo akora imirimo itangaje ku buzima bwa benshi. Ndizerana n'Imana ko bikoretse ku buzima bwa benshi. Aya ituro rya for confirmation. Thank you. Urumva harimo umuriro uri abimeze gute? Hari kwakamo umuriro. Ejo kuwa gatanu waratubwiye ngo dukore mu mavuta, nkoramo disiga, bigeze nijoro kuryama birananira. Ejo mu gitondo ngiye kubona mbona ari kuvamo urunyo rurimo kugenda. Urunyo ruzima? Yego. Mwagize ngara amavuta, mbese mwagize n'imikino. Ceceka. Unyarwo wararubonye ntiwafotora. Banyakigali ko nzi ko muba mwibitseho matashi screen n'ibihamya. Rwavuyemo he? Muhamya. Rurasosoka kabisa? Yego. Sikabana wakoze mu busa. Aya, kora mikoro sasa. Ubu urumva mu muriro. Akaniko kaboko yibakojeje mu mavuta. Imbaraga z'amaraso Yesu Kristo zitwika imigambi yose y'abadayimoni. Yewe dayimoni, rekura akaboko. Satani afata akaboko k'iburyo kuko ariko kakira, ni nako gatanga. Mwabibonye? Kuramo ibyo byose. Imigambi y'abadayimoni irahiye. Rekura. Nta kansa azarwara, nta myuka mibi irimo, nta mbaraga mbi zikirimo. Vanamo ibyawe byose watongeyemo. Uyu mwana azatunganirwa. Yewe dayimoni rekura. Yewe satani rekura. Fire. Moto. Sa. Maramo. Moto. Fire. Uri murakura miki? Fire, uri kura miki daimoni? Uri murakura miki? Fire, uri kukura miki? Wasize miki hano? Wafite miri. Umva imbaraga zimiri zindi. Ayo ni amaraso Yesu. Washyizemo iki? Washyizemo iki muri aka kaboko? Zamura akaboko kawe k'iburyo. Akaboko kawe k'iburyo gasinganishijwe mu maraso ya Yesu. Nta mudayimoni uzagasobora, nta hembe rizagasobora. Hemba zagasobora, nta myuka mibi zagasobora. Karinzwe mu maraso ya Yesu, gatwikiwe n'umucyo w'Imana, kariho umuriro. Vuga ngo ndi umuriro mu izina rya Yesu. Fire! Washyizemo iki? Fire, washyizemo iki? Ihembe. Byari ishinzwe iki iryo hembe?
ubundi narinzi ko bazamuca akaboko. urahangavanga akaboko kanjye ntikazacika ntikazarwara kaza nta ndwara n'imwe kazarwara gashinganishijwe mu maraso ya Yesu. Vuga fire. Yego. Uramuzize iki? Afite umugabo ugakunda gusa. Ariko noneho abantu n'abagabo rero murye muri menge abafite abagabo nk'abagore. Uzaba udashatse urire, uba ushatse bibi bibazo. Uriya muma mugenda agaruka bamushyiraho amaraso ya Yesu, amavuta, mbere yuko agenda kurara amaguru. Aya afite umugabo umukunda. Ikindi karihangana niyo kaburaye ntiwabimenya kaba kari guseka gaseka gusa. wese murapfa iki mu by'ukuri? Subiza, we murapfa iki? Moto fire. Murapfa iki? Ntacyo. Wamuroze iki? Undi narinzi ko bizavamo kanseri agapfa n'uwo mwana ntamuterura. Ya mavuta nahagarikaga kanseri. Nta kanseri uzarwara mu izina rya Yesu. Ufite urukingo rwa kanseri rw'amaraso ya Yesu Kristo. Hanyuma mu mugongo we warashizemo iki? Nta nubwo kakiryama, karakicaye kakirirwa gahagaze. Kubera icyo washize mu mugongo? Kubera icyo nashizemo. Washizemo iki? Ihembe. So uru rutoki rwavuyemo iki? Amavuta se mwagahaye nawe yabikuyemo. Ubundi se uranze ngewe? Komeresa amasemesi yawe. Uranze? Ndakuzi. Ngewe nitwa nde? Suri fire. Ndi fire? Moto fire. Hey. Uranzi neza? Uranzi neza? Reka gende. Ugende? Yego. Urakura bico mu mugongo? Byose. Byose ngaho gira ko. Aha. Aha. Kutivuza izina urinde? Wowe bikora urinde? Aya, nta waba upfunyikiye. Moto fire. Uravuga izina ryawe nturivuga? Fire ivuga urinde? Imyuka yose yohereje amahembe y'abarozi ivuga izina urinde? Nimba wanze kwivuga rero urivuga by force. Urinde? Urabyumva ute? Mbwira izina ryawe. Simure. Izina ryawe urinde wa murozi wa mukonikoni wa mugome wa mugambanyi wa mbaraga z'umwijima wa hembi wa bitenge wa nyabigiwe. Moto fire. Moto fire. Moto fire. Urinde? Uramuzize iki? Vuga amazina yawe n'icyo umuzize ubundi genda. Ibyo byose urabitwaye? Byose? Utuye he? Reka turaturanye. Uri umugore? Witwa mama nde? Reka. Moto fire. Ninde wakubwiye ko nitwa fire? Nta muntu utakuzi. Nta muntu utakuzi. Abarozi mwese muranzi? Moto fire. Boretse. Yego sha. Fire kabisa.
we azatunganirwe, amahoro amuzeho, umurozi amutinye kandi amwimuke, kuko uyu ni umuriro kubw'amaraso ya Yesu Kristo. Amen. Amasi y'Uwiteka Imana ndayumva ndayumva. Haya basi, madam, haguruka. Urananiwe? Mwaguze madam? Uzabyara ryari? Haleluya. Haleluya. Sinzi ukuntu nashima Imana. Kuwa gatanu pasiteri yaravuze ngo tujye akenshi akunda kutubwira ngo dusenge dukoma mu mashyi. Arangije aravuga ngo muze mukore mu mavuta hano. Nari mfite akantu hano ku rutoki numva ari akantu gasanzwe, ku buryo nabyutse nkavuga ngo reka nkafate urushinge nkajombemo. Barangije kumbuza kuryama birananira neza. Kuwa gatanu naraye nicaye buracya pe ndi kureba kurya nta kuryama. Kuwa gatandatu mu gitondo nari nicaye hanze mu rugo, hari kurya nicaye kurya ndi kujya muhaho, ngiye kubona mbona haturutsemo urunyo neza, ruragenda neza, ruragenda birancanga, mbura nkajya mbaze se ahantu ko ntigize nanajomba, ko nta n'umwenge wari urimo, ko hatanamaze n'igihe ngo mvuge ngo wenda ngo haraboze, ubu bigenze gute? Ndangije nyine mpita mvuga ntimenya ari ukubera ya mavuta pasiteri yaduhaye kwisiga. Uyu munsi mu gitondo naje gusenga, harandya. Tugiye gutaha pasiteri ari kuvuga gusenga, dusenze numva birakize. Ariko mu kanya nari nicaye harimo gusenga, harongera harandya, noneho numva akaboko kose harimo kwakamo umuriro. Nkumva akaboko kari kwakamo umuriro, kwari kubwiriza hakakamo umuriro. Avuze ngo azasengera abarwayi, numva akaboko nta kibazo gafite. Ntabwo najyaga nicara n'abantu twicaranye hariya bababwira nicara nihengetse, no kuryama ubwo iyo ngize amahirwe nyine ndasinzira, ariko ndi kumva ameze neza kandi ndi kumva n'akaboko umuriro ushize. Icara aho turebe, icara. Ibyo ntiwajya kubikora kabisa. Wicaraga gute? Skordoska. Aya, haguruka wegere kwiryamira neza. Yesu ni umwami akiriza ubuntu tu. Imana igumugisha. Byakoretse Imana iri kumwe namwe, irabakunda, ngaho ubuntu imbaraga n'umufasha n'umukawera bibane namwe none iteka ryose mu izina rya Yesu. Amen. Bye bye. Shalom.